Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu hagaragaye umurambo mu murenge wa Gatsatani mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. N'ubu umugabo witwa Emmanuel Mbarubukeye ukomoka mu kagari ka Ruhango ni mu murenge wa Gisozi naho ni mu karere ka Gasabo. Uyu mugabo nyakwigendera abonetse imbere y'igipangu cyangwa se imbere y'umuryango w'umuvuzi gakondo ababazwi nk'abapfumu, aho byavugwaga ko yaguye mu maboko ye. Abaturage batuye mu Gatsata bakaba batangaje ko bigayitse ko umuntu arwara akihutira mu bavuzi gakondo. Inkuru nta mukano mu muhanda hari umudamu wagenda gusungusa ucuruza agataro nyine. Naravuga ati hari umuntu warugiye kwivuza ahantu ku mukecuru ngo ni abakarani bari bamufite, baraza bahita barambika imbere y'umuryango, noneho ngo bahita birukanka ngo baragenda. Niyo makuru numvise ngo bahita birukanka baragenda. Ubwo noneho ndavuga ati ndabona bahagaze hano reka ndebe. Ubwo rero mpanyuse nyine nanjye nta makuru yafatika umuntu afite. Oyagiye ntabwo najya ku muvuzi gakondo, nabanza nkajya kwa muganga. Muganga niwe ufite ubushobozi bwo gusuzuma akamenya indwara ufite kubera ibizamini aba yagukoreye, akamenya uburyo yakuvura. Ibyiza ni ukujya kwa muganga, niyo inama nagira n'abandi bose. Urwayi bwe rero njye nabumenye ejo saa kumi n'imwe n'igice ubwo yambwiraga yuko yumva atameze neza. Arambwira ngo aratashye agenda. Arambwira nti ngaho genda nanjye nisoza akazi mu kanya ndahita ntega ku moto nze murebe ngeho ukuntu meze. Nagerageje gusoza akazi mpita mfata akamoto ndagenda njya kumureba. Ngeze mu rugo bose bimeze bite ati ni sawa, nsanga bamuhango bamurangiye amakara yakoze aranywa. Mbese ngushakira ikintu cyo kuyeta nta kintu nshaka we yiranje. Nanjye nagize imbaraga nkeya gushaka ibyo gutereka ndabyihorera. Ampamagara umujyanama w'ubuzima namufite muri telefone aranywa nishaka mu byo nawe n'inshyushyu. Nagiye gushaka inshyushyu tunari kumwe tugenda nta kibazo inshyushyu ndabimuze. Ku ruhande rw'uyu mukecuru usanzwe ari umuvuzi gakondo akaba yavuze ko uyu muntu ngo atamuzi ndetse ngo atanamuguye mu maboko, ahubwo nawe ko umurambo yawubonye gutya. Ntanze no kumugera ndavuga ibi nkabyo reka ndurere kuvura, ariko ku buryo nk'umuturanyi atazanye yambaza ati ku kintu nzi ngo ndebe ikintu namumara nk'uwari uzi ko navuraga. Rwose nari mbizi kuko ari umwuga w'ababyeyi banjye. Ubwo rero ntabwo nyibikwa ko simbashije. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Bwana Iyamuremye Francois akaba yavuze ko uyu mugabo koko umurambo we wabonetse mu nzira. Ibyo we avuga ko bitari bikwiriye, dore ko ngo n'abantu batakagombye kwivuza muri ubu buryo. Amakuru twe dufite ari uko yaguye mu maboko y'umuvuzi gakondo. Amakuru twamenye ni uko umuturage witwa Emmanuel Mbarubukeye wari utuye Gisozi muri Ruhango batubwira ko aguye mu nzira. Tuje dusanga koko niko byagenze, aho yari arwaye nk'uko babanaga bitubwiraga, ariko akaba yambwiye ko agiye kwivuza. Rero mu kwivuza kwe yambwira ko agiye kwivuza ku muntu uvura bya Kinyarwanda. Ntabwo rero yari yakagezeyo yapfuye akigendera ku muryango. Ntabwo abyemerera, avuga ko yigeze guhabwa amahugurwa ye nyine ko yafasha abana mu buryo bwo kuba yavura cyane ababyeyi. Ibyo kubura gakondo ntabwo tubizi kandi ntabwo abyemera, ntabwo twabihamya. Akaba yakomeje asaba abaturage muri rusange kurushaho kwirinda kwivuza magendu cyangwa se kujya mu bavuzi ba Gihanga, ahubwo ko ngo bakagombye kugana ubuvuzi buzwi nk'ibigo nderabuzima, amaposte de sante n'ibindi bitandukanye nk'ibitaro. Ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Selesa na Yirusha Amaboko, BTN TV.